ariko mwabamenye noneho dore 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 kwenda ukwenda uringira ibyo uringira cyangwa usaba ikibyo urasoho fungura nagenda ubona fungura fungura iki fungura akadomo fungura fungura urwo kwenda yewe vati we muze kuri kumfungura ibi sinshaka kunkandagirira ahantu namaze gukora ariko se wa mugabo urubohe we ntitwivange ntitwivange niko musore we musore we niko se kuza mu kinata hano hantu ko nakora ibyo hamvunye uri kuza kuhakandagira ngo bigendere fungura ubungereza bwawe fungura gira vuba fungura we fungura gira vuba mugabo we wandetse fungura we nakora ibyo wabuze umuntu uri uri kukumenya ariko ngo mutekeje ngo ukarangije ngo ukatire mu nyanya ngo ukoreye urusome nk'umwe ngo umaze sinagusabye ko nsoma tujya ku wa mugabo wakwitonze ibintu utaza kubizira ese wa mugabo nabwiye ko mu rugo muzanzanira intare nabwiye ko mu rugo muzanzanira intare urukundo urikize uyu nkoraho ibyo mbonye ndabibona mu rugo rwanjye ngewe bamfate bankikaze basobanuze bamfungure ikinini nyine ntabwo wagiye kuri ku mujyi njye ndakagurira njye ndi inguru we ntabwo wakumenya ihangane mugabo mwiza ni gushaka wavuze ngo ndi inguru inguru nguru komada iyo njya y'abana ngo byara abana b'inguru oya ntabwo yavuga inguru ni ukuntu abana banjye basa abana banjye ni inguru uretse uretse kwicara se ingurube wanyise ni inguru y'umukara ni ingurube y'umweru ni ingurube utikura sinzi niba wanyise ubwo bwoko bw'inguru ntaho uri ingurube ubuze waba uri ingurube ingana uko wenda ntange uyu ukweduye ntinjye wagura ngo ureba kino kintu kino kintu gituma kuba umuhumbe wazanye angana ndebe nyine umuntu wazanye mbabarira inyumve uzibera muri angana ngiye ko amfate amfate ngiye ko amfate ngiye ko amfate ngiye ko amfate ngiye ko amfate ntabwo ndi imbwa ye njyewe nyine ngo ndike mu rugo ndike mu rugo uri umugabo mwiza ndi umugabo w'imbwa n'ingurube nk'uko babivuze uri ipantaro uri shefu mukuru uri ipantaro wamenye agashami urabigenza utari ndabigenza gutesha ntabwo akureka mubwire njyewe numva bitanateye ubwoba cyane kuko biteye ubwoba kubera yuko umutipe akunda nako n'abatipe muri rusange reka mubwire reka mubwire impamvu udateye ubwoba buriya abakobwa nyine abatipe ukuntu bameze cyane cyane bo muri iyi minsi kugira ngo akunde umukobwa umwe biragorana cyane ariko nubwo aba afite undi cyangwa akajya gutereta n'abandi aba afite wa wundi akunda cyane rero icyaba cyose umusaza wanjye ni we mukobwa nzi akunda cyane kuko ni we muntu utarabyosha kwihanganira nyine nawe tubigishije kuri buriya isi ayi nyine nanjye ni nako ishyamaze no kurambirwa kukuvugira kubera nawe ugira amahane cyane pe shano n'ureze ko mvuyeho noneho bahita banyaga burundu mumeze nka mwinginga nka mwigisha ariko buriya we ushobora kwigisha umuntu ariko atagukunda ntacyo byataka wewe nuko wagukunda umva uri mubwira nta hantu byavugwa nk'umuntu wagutwaye umugabo we shabate gerageza surugo n'ubundi nta kindi kintu ashaka kuri wowe buriya wahindutse ukamubera akana keza ukitonda ukareka amahane ukamwereka ko waciye bugufi no mu rugo ukaba wimereye neza yavuga nawe ukagerageza kwihangana suruba yakugarukira uwiceceka ntunabwire muri umuntu ko wabimenye cyangwa uteze akavuyo mu rugo ubibonere we gusaba ariko suruba ko umufitiye urukundo kandi ko yaziyongere zirenze izo muha abo ni ko wanahindutse utakimubwira nawe udashaka kumukubita n'ibiki urebe ko suruba atazatagaruka
urabizi nawe byavugwa buriya watwarwa umugabo ntiwaba ahandi murumuna wawe noneho uruta akagutwara umugabo sha ayi waba usebye karitse na nubwo warikira ndakumva oke nta kibazo nyambo urumva n'ubundi reganiwe mujyanama ngira ikindi cya kabiri kiza kuruta ibindi ni uko mfite umujyanama uri mushiki w'umugabo nkeneye ni ukuri ngiye ibintu byose bikora ngiye kubikora ni ukugerageza urabizi ni ukugerageza nyine nta kibazo nawe nzaza nkubwira ko bimeze neza nsengere ko umugabo yagiye aba yagishwa sibyo ntabwo nzize nitahire rero ndumva toroheye sawa shu numugabo wa nyawe nawe urukunyuje sabi wakivuga muratuwe nawe ujye wumva vuba ariko ikintu cyumva nawe ntabwo aribyo mvuga oya shiri yari yarari gutebya ariko ubundi reka mbaze nkubaze waba usanzwe nzi neza shiri ndira mu maso ndira mu maso ariko mbabari ndira mu maso wa mbaho ndeba urukubona ndiki urukubona ndiki ndimaga nyirazi ibintu ahantu barutumbuye urori ni umukozi mushya wumbi kakare ndashaka ko uyu muntu amenya kagara ngo ndinde ndi igiki muri aka kanya ubasha kumenya urukumva neza ubundi ngewe ntamubwire uzabaze wibuke urugero amategeko urugenderaho urukundo ndeba ukuntu ubu se ndamubwira icyo uzwi nagira amahane ikigo tumwiganye tumwiganye ndeba iyo uheze ariko rero ni ukuri ko imana abantu bajya ntaho wari wakansobanuriye none se ubwo nari nzi wo kuzahuka ukitwara gutya nabi ntazi ngo hano habaga abana bakubagana wenda reka tureka kugira impamvu uba wari mwiza nta wagira reba ukuntu dore kubiringita ariko yihirikana akabaye mpaka kugira saa agaki kumva nabi nta shyano ry'umukobwa nawe kuva uyu munsi wijya ku ahantu aho n'ibyo byose agaki kibirihuturamo akabaro agaki uzi ko yari we bose uri utuma turya n'iyi nzu urimo ni iyo wawe ntazwe nawe wa shyano ry'umuhungu kagara inzu kandi umuntu w'umugabo ungana n'akadomo cy'agasafuriya ko gukarangiramo uwo yabaye cyangwa ngo mumbwire habura iki mwabuze iki turagerageza uko dushoboye yatatiyo jefu sitopu ni abana mwe koko nk'ubu ngubu urebe ikigero ngezemo kuri ngaha ndi gukeza ndi kuvamo ejo nimara kugwenge muzimarire iki ibingibi mfite ibinizeru ntabwo akwiye kwishakira ibyanyu umuntu yabyuka akajya kubugira buriya ngo gushakisha akazi akazi ko kuko baguhamagara ariko
The first of all, mumanze mumbwire. Ninde ntari hi amashuri ashaka. Papa, erega kwiga no kubona akazi n'ibintu bibiri bitandukanye. Urugero nka Shoroba. Hari ishuri wigaga igihembwe wenda ngo ukirangize. Udahinduye irindi. Mbo nemera nemera izo challenge zose. Bakorera ibyo mushaka nk'abana. Primeri wayigiye mu Burundi. Icyiciro cya kangahe uja hajya ni South Africa. Ugeze segonderi urapfa ushaka kuja hehe mu Burayi. Ntujana mu Bushinwa. Urangirijayo kuja muri Amerika ntabwo biba intambara kugira na Harvard bampamagare ngo wibyemo indobo. Hajye wiba ibintu bigaragara wabukuru indobo mba zizakumaririye. Jeff, ubundi wehoho nagukuyeho n'amaboko sinzi n'impamvu nkigutaho n'igihe. Nuko nyine ibyayi kimaze kirigatira nagakwenda kuguca mu muryango nkagutsinda ku ikarita. Papa wari waranyemereye kuzamiriya nzira iri haruguru mu ibereshi ntabwo wigeze ubibona ngo umwe fondasiyo yo gukora. Nyumvira mentalite zawe. Izi zibyo wamugabanyije ziranzu akamenya ngo azajya kontura biri akabona akazi. Warayubatse. Papa nibyo bituma umugabanirega w'umubyeyi kugira ngo nawe ubone aho. Reka bizajye bituma atanasaza cyane. I want to show me how you are future time. Munyeke n'igiki wenda mugambirije imbere mbabere fondasiyo. Nakujanye mu bukanije wibijeke. Sebo, tujanye mu bubaje muri Ethiopia. Urukero barampamagara ngo rurabuze. Oya, mbabere umbwire koko. Uzavuga nk'aho nakubereye umubyeyi mubi. Njye mu ntugane wenda mu seminari kwiga ngo warungurutse umubike. Koko, mbabere umbwire. Amu yuwa fada ola amu yuwa doge. Bo, mizenezo. Tumizenezo riko. Mkuyu, leka tukandire tukusani mbawa za tuwabari li ayahawa yoku kutamini. Uyu musori. Wenda nuko ataria kumenye. Ariko mwuzi mausanzuwe n'umwana mwiza kuko nuwiri iwacu mu cyaro. Mama we ni inshuti ya mama wanjye cyane kandi ni umuntu wakwizera rwose. Rero kuba ko ntari namusobanuriye buri kimwe cyose ntari namubwiye ko ari mwebwe baha wenda ajya kuza amakosa ariko nuko mubabarira nk'umwana mu rugo wumve ko yakosora amakosa yakoze. Ayi rero nawe utaza kumva wenda ko twasagariye papa wanyu nk'umukobwa mukuru hano habayeho kutamenya uyu muhungu nyine niwe mukozi mushyashya wundi nababwiraga nzi w'umwana mwiza nari nababwiye nzazana niwe waje none ari gukora akazi hano papa wanyu atambutse agira ngo ni bucura bwo muri iyi nzu nyine ntibagirana ibiganiro byiza ariko ni ukuri ndamubashimiye nuko ni umuhungu mwiza twabana kandi mukanyurwa. Oya nibaza ko papa wenda ari bumubabarire nyuma aratubwira hanyuma nsa. Uyu rero yitwa Aisha niwe mukobwa mukuru hano muri uru rugo niwe mfura ya muzehe. Uyu aramukurikira yitwa Nana. Uriya yitwa Simbi niwe ukurikiraho. Dufite na kabucura nuko kadahari we ntawe uhari ariko ko kagira n'amahane da. Aho baritonda ariko ko kagira n'amahane. Rero aba ni bo muryango wahangaha nizera ko muzehe rwose ari gutubabarire akakugirira impuhwe. Okay. Wenda ntabwo njya kure ibyo madamu wanjye avuze ntabwo mbi bijya kure ndaza nunga muryiwe kuko Jeff mbabarungi who are you washaka kujya kuba umupadiri ngo wowe wakubwira ngo mube wabyeye ubundi wowe mufa ufasha umuntu umugabo mutwe mu kigo cyangwa tell me all of you are you a father or are you a dog. Yeah, I need the answer. What can I do for you in order to meet you? Muzambira ngo nababere umubyeyi mubi. Ngiye papa ngiye mfite akazi kandi nzagatangira mu kwa cyenda. Akazi nzagatangira mu kwa cyenda. Uranye ko niwe twaganiye numva n'inzina y'Imana n'umuhumba kuyaha amaboko. Tinyuka wambare isutiye ya nyoko. Wari ushaka gusobanura iki? Nawe reka turaba ari udukino tuba turimo nk'abantu baba bari hano mu rugo ntabwo bari namba nayambaye umusohoke nge hanze.
sibwo yambaye mu nyine ni kwa kunene ndimo urabizi abone hari kintu natekereje nshaka kwikorera ntabagishije inama ni navuganye nura ushinzwe amagereza amfashe turebe ukuntu byaba bigenze wenda imyaka ine nzi ko mwavamo muri abantu bazima wakifatwa dufungisha nasa none nkora iki hari indiri se sejo ntwa tubonye akazi ndi ndiri kuba ugeze ku rwego rwo kuryamana na uwanga musigaje ukiba mu rugo ni ukuba papa yakugira ntabwo twebwe twabayeho gutyo ubizi twebwe ubundi njyewe nkirangiza primaire primaire nabaga nari mfite impavu 400 urumva nje sogondeli wari warakwiye igishoro nanjye sogondeli noro imvubu kaminuza nayitangiye nari mfite indogobe kandebe ariko masters niyo natangiye mfite ifarashi ukagenda ku buryo n'umubyeyi ukurihira ababona ufite innovation infiduca n'imantalite mumeze nk'ibiboyuma nukuza dore rwose tukoze ibintu kwa ko mwagize amahirwe muvukira mu mata twe twize turi no gushishimuza urubingo ntatara ariko ukavuga uti ejo mama mbona abazungu baturusha iki ibintu byose bagezemo mbere ntiategura iby'ejo hazaza bose babitegushije urubingo ikiremari cyowe biteguze kurungurukanya uko si byo se wowe kuko ugere ku rwego rwo kwifuza ngo ahangaha turi umuryango munini ndetse tugira amabwiriza tugenderaho ariko iyo umwe muri twebwe ashatse kuyica haba ibyo tumwereka inzira agomba kuyica so muri ubwo buryo rero uretse we ko uri mushyashya ubwa mbere ntabwo twumvikanye kubera impamvu ibyo sinshaka kubigarukaho gusa ku ruhande rumwe nabwo ntakwemesha uri umugabo kurangaha wowe ndakubwira wowe kurangaha kurangaha mbasha rwose kurangaha ntugire ikibazo urugo rwanjye uzisangemo urumva uzisangemo rwose nta kibazo rwose mfasha mbona kuvuga ngo nari nkikubwira ariya mahe nakubonanye uri kubyumva neza uburyo cyagiye wanyakira urugo rwanjye ntabwo ngo babamo nibyo ari inyambo gusa ni abakobwa inyambo gusa umuhungu uzaruna ngo ahe uburenganzira ninjye bose ninjye mupapa w'uru rugo ninjye utegeka ukizana nicyo umuntu uzabona k'agahungu kaza gasunutse ubuzuru kaza mu rugo rwanjye ngo ahe utegeka papa muretse ndi kuvugana na ari kubwira aha ok nsara nsara tegeko ngo waryumvishe umuntu uzabona kandi nk'uko kaje gasunitse ubuzuru muri uru rugo mbisubiremo uzamurenze urugo wowe ninjye nawe icyo gihe uzashaka nzakikugurira urumva nushaka n'iyo myenda wambaye nzakugurira irenzeho kuvuga ngo ugiye kuba umwana mu rugo ntabwo twemerewe kutwebwe kugira abashyitsi reka buriya ni uko ntivuze neza buriya nanjye gukurikirana utuntu twose mbaga nditayari ni nk'ukuntu biri kongera umutwe ukuntu wahoze urakandagira kuri izo ntebe ariko ntacyo kubera ari izawe ari wowe waziguze ariko nzabikurikirana mbishyire ku murongo kabisa natumwe nijoro ntumvaga inzozi iki kwakira utaga kiri kuvuga mama agera hino urukumbunda mama yari arakwegera imbere nanjye mucakiye byari biracanye ibintu ntiwari kubihimba yumvira koko bo ntacyo mwidagadure mukorwe mushaka dore ibintu byose nabizanye mukwirwa muri gucomeka nk'abacomeye ku mwana ikintu ushaka kubwira ngewe igiki ejo nzazana umukunzi wanjye hano kugira ngo mubonane mese nyabusa sehene seduruku uzamumarire twabipanze na grand frere ubwo biraza kugira ngo
ntabwo ntacyo uburyo urugo narwo nishure wenze ubunza n'imbabura ikakunshirira hariya ku makara kakuvuguta ubwo se papa ya mafaranga wari wanyemereye bya 200,000 bigeze he bigenda bite byo gukoza iki ubu hose ubyibagirwa koko kambabwizo kuri ndi hano ntazajya n'umuntu wongera kunyaka n'iripfumuye ushura amanzi umbwica ugiye kugamaza kandi ubwiye n'uburyo uzagabyaza gandi nibyo ngibyo ubushize ku wansabye miliyoni n'igice mugiye gukorana indirimbo na Bruce Melody tujyo naramuhaye nongeye kumuhamagara kandi narakuruye amakuru nkumva we muri mu mishyikirano wowe n'igisupusu ariko sora ko burareka amabwire nkumva nyuma guhura n'abahanzi bisaba ayo amafaranga nyine uyabahe babanze babarye nyine bakora gute gahunda nyuma yanyuye kuganira na Buffon uramugaridiye arambwira ngo twumvikanye kugira kuko wowe gukina byaranze ngukundaga mu mazamu ndavuga ngo namubwira mu mbukuri mu mberetere yini aze turebe ko wenda mwabana babi mu mwaka mbatakazaho hafi miliyoni nk'ijana zigendera bwerere ntabwo muraririmba niyi icyanjye barakubeshye hafi nandi kumwe n'igisupusupu ahubwo niba abantu baba bashaka kuzana utugambo bari abaturanyi baza gupfugikamo utugambo twinshi ntabwo nawe nibyo nese iriya foto ntifotoranyije ubu namusanze ku muhanda akansabye ifoto none se mvuganye na Kirisi Burawuni wakwemera kandi ukagena mugakorana papa reka tuzabipanga ejo namaze kukuzanira umukunzi nubahe uzabibona ejo uzabimenya ejo bana kamareti ndetse ya mafaranga ngo ya mafaranga wamyemereye arega na miliyari nayiguha ariko nyari kugiye kuyakoza iki nabatakajeho byinshi bipfa ubusa ntazagira ikindi kindi ndagiraho bakanjye n'utayanyereza urasanga iyi televiziyo ntuza uriya mwana witwa Patino ubwenge aba afite ntuza ahageze arusha asamagaraje kuko papa yasabye papa we ngo amwohereze hano ngo aze ngo n'imbabazi ngo kutwigishe ngo se buriya abona ukuntu ajya munsi y'imodoka gute n'ukuntu angana ndende ijambo ryanyu kandi nawe uza ntabwo kurindira ijambo ryanyu kandi buriya ntawe umuntu yaguha akazi ko gukora mu rugo ngo uje kwivanga mu bitakureba cyangwa gukora ibinyuranye n'ibyakubwiye hanyuma ugeranye n'abashyitsi se cyo abashyitsi se niyo ndabo abanza se ntabwo tuzagiye kandi ngo bazasura abahungu bavuze nyine gusohora abahungu baza baje guteza umutekano muke abashyitsi b'abahungu ntabwo tubagira icyo nababwiye ni mucumve urukumva hari abahungu maze iminsi mbona ahangaha urumva buze bufite imico mibi njye itegeko natanze naritanze ntabona ariko se nanone kuko muracyateze induru amenye ko turimo turaganira turashyira hano nyine abashyitsi ntakumvishe ko turimo ariko papa nawe kiba kibazo ndi gutegeka ntabwo ndi gusaba nkumva neza nakwibaza kisha make mubwire navuze ngo nta muhungu nshaka muri uru rugo nsara niwe mpaye itegeko muri uru rugo igenda hari ninde uzadushaka ntakiri abasheri bacu akavuyo nsabe niwe uzagaca n'abasheri bacu urajye uvuga ashiri mu matwi yanjye urajye uvuga ashiri nize tuzishaka nsara urimo urabyumva uru rugo mu gihe ntazaba mpari uzamenya icyo ugomba gukora kandi ugikore ku gihe aba bakobwa ndabaguhaye uba kontoro njye kandi nzajya umpera pompe njye sindimo utangiye kuzamura amazuru ibyo nta muntu wabona n'umushyitsi se ngo tuza n'umushyitsi hano mu rugo noneho tujye tubasanga ku gasozi se inda abahungu baza birirwa mu rugo rwanjye baza bicira mu ntebe zanjye babwira umugore ko ntabwo uzarekara umuvuga ngo twagumiwe inde wowe ubu se koko anse ndi gutana amagambo nawe ndi kugutegeka kandi ukurikije inama ariko ntabwo bishoboka abashyitsi nakubwiye ngo icyo navuze nakivuze
ikigeretse kuri ibyo ni ukuvuga ngo buri mushyitsi wese uzajya uza muri urugo ni ukuzaba yabanje kubimenyesha kubimenyesha njyewe cyangwa madamu cyangwa nsabe kuko nawe namuhaye uburenganzira mu rugo mwabyumvise nizere ko mwabyumvise hanyuma rero tumara kukumenyesha ariko ubwo tuzatwemerewe kubaza uwo bemeye nanjye uwo nemeye ikaza bande si nta kindi ngo nafashe umwanzuro nawufashe urimo urakora nka moteri ukumva nka moteri iri urwara byagorana nyine urumva
nibyo gukora akazi nako nyine urazica. Rega ntacyo utakora kubera akazi. Sinzi niba turi kwiganira. Wowe se kuba bigiyemo kandi uri umusore mwiza. Si ubishobora se? Ariko ushobora kuri muri ganira, ubundi witwa? Ok. Njye nitwa Nyambo. Nyambo. Nyambo nitwa Patino. Nitwa? Patino. Nishimiye kukumenya. Witwa neza. Nawe ufite izina ryiza ry'igikundiro. Sha, byo rero ni ukuri musaza wanjye bakeneye nyine umwarimu muto. Ntabwo ndi umwarimu wabo kubera ko n'ubundi urumva turangana. Ok, bakeneye umuntu ubahugura akabibutsa ibyo bize kugira ngo nabo babe abakozi bakore. Rero nishimiye kuba uri hano no kuba ugiye gufasha basaza banjye. Nanjye nishimiye kukumenya, nishimiye yuko unakunda gukora. Ubwo rero wenda niba nkundira bakaba abana beza bazaza dukore twiteze imbere, ndetse biba byiza iyo uri umuntu w'umusore kuko isaha n'isaha uba uteganya no kuzashaka. Ahubwo se bakwakiriye cyangwa wakire? Aho ni mu rugo, it's fine. Oya se kandi uri umushyitsi hano, twakiriza iki? Icyayi. Ok, kanyigutekere nta kibazo n'uri cyo. It's fine, murakoze cyane. Uwumva nta soni ufite? Nta na nkeya? Yego. Ntazo? Akureka mubaze soroba. Iyo ufashe imyaka itatu ukayirutisha amezi abiri cyangwa atatu cyangwa ane, wumva utekereza neza? Ariko ariko icyo ushaka kwijijisha nyine, like wirengagiza ibintu byose bimaze iminsi biri kuruta. Ni ibiki byahatari se? Ni iki kintu cy'ingenzi wasobanurira umuntu akacyumva akavuga ati cyakoze? Hano wenda birumvikana. Kimbwire. Ese iyo tuvuge nibyo byose biba byabaye, nabwo abantu babiri bashobora kwicara bagakemura ikibazo kiri hagati yabo, aho kugira ngo ugende ukundane na murumuna wanjye ngiye tuvukana amaraso yanjye? Ese ubundi ubwo gutereta murumuna wanjye wari ugamije iki ra? Kuki utagiye gutereta mu yindi miryango y'ahandi? Bino bintu birasaba kugira ngo mbihere ku murongo, bigusobanurire neza kugira ubyumve, kubera ko uje kumfata nk'umuntu wakosheje byatara, ariko nawe ngusobanurire ukabyumva. Iga naso ni mu guhitamo ngo uhisemo nananariko cyakoze. Ariko si nari mwizi ko ari umuntu muri gitangaza cyane ku buryo imbere yanjye uhitamo umuntu mu maranye amezi abiri. Ok, muri make kamubwira ukuntu byagenze. Ntacyo nari mvuze mu buzima bwawe. Wari ukivuze kandi gikomeye, kandi n'ahantu cyanagiye gusa abanza umwumve, si byo se? Ndakumva. Tumaze gushwana natwaye umwanya munini, buri munsi ngo nkwandikire dushaka kunsubiza, buri munsi nguhamagara, you don't want to pick up my phone, nkakuvugisha wapi ngo ushaka kunsubiza, even come nkaza hari iwanyu ukanyirengagiza nyine ushaka kumvugisha. So mbona ngiye bitangiye kuba too much, ndavuga ati nkeneye kubonamo space maybe, kuko twafashemo space abizi twamaze ibyumweru tutavugana. Ndabeshya se? Muri ibyo byumweru bibiri ntabwo ushobora kwihangana n'ukwezi kugashya, abandi se ko amara umwaka badafite abakunzi? Kumwohereza mesaje ikibazo ngende umutipe. Ni umutipe. Wewe kwihangana ndabishoboye of course, ariko nagombaga kuba mfite at least umuntu unganiriza. Wajya uganiriza se bashiki bawe? Ibi icyo uganira se ku buryo wajya gushaka abandi bagore ku ruhande? Ari ikintu cyatari se cyangwa ikibazo ufite? Ntabwo ngiye nacyumva, nubwo twatwatakaje. Wari kucyumva gute se utashaka kunyumva? Wari kucyumva gute nguhamagara nunafite telefone yanjye? Yeye nakubitanye na nawe gutumana igihe kirekire. Uri kunyumva? Mwarakubitanye ati kugira ngo mbabaze ayishaka ngo ndare murumuna wiwe. Urumva we nari kumenya ko ari murumuna wawe nkamutereta. Gihe twarahuye ntabwo nari nzi ko nta hantu hamwe muhuriye kabisa. Turaganira kwa kundi mutangiye muganira n'umuntu gake gakeya gake gakeya, ukabona nyine mutangiye kuba best friend, nta nubwo nari naramupropoje ko azaba shiri wanjye. Ni ibintu byajemo gusa ndamubwira ati njye ndumva twagirana umubano utandukanye n'uyu nguyu. Arambye atereka niho igihe, nanjye niho igihe. Buri uriya munsi naje iwanyu wari umunsi wo kunsubiza. Urumva? Ntabwo nagusubije. Ntabwo nagusubije yego.
Monsieur Patron. Uba hano? Mbaga mchayi. Ndi nkinyo inkuba cyangwa zwenduka nyita agafunde kavuga kuti na kanuma atahagi yabonye. Hanyuma nari nje ku hari umukobwa tuziranye utuye muri no nzu nari nje kureba ko namushakaga mu magambo make ya patron. Niwe wakugize ikigo gize? Ntabwo njyewe nagwaye igisubizo kivuga yego. Okay, warakimaye of course ariko ntabwo nari nizeye ko umujinya wawe usurangira. Kuko buri mwanya turicara gatoya twa tumwe turaseka haciye iminota ibiri tugatangira irerere. Buri mwanya. Yerere ariko buri kuvuga ntagara mu kiti. Okay, wari wambabari. None se ko naguhamagaye kwa kunyita bakandi wambabari. Nyine ariko se ndibyo biri kugurira ya nuko buri gukundana nana nage ntabwo ndi kubyumva neza. Okay, ntabwo ufite wenda ubusobanuro bukomeye cyane kuko zenda amafuta yawe. Gusa ntabwo bivuze ngo hari ikintu nari ngambije gikomeye nari ngambije kubona umuntu ushobora kumpa amahoro muri njyewe. Amahoro nta mahoro ngo imyaka itatu tumaranye muri make nta mahoro ugeze ubona mu buzima bwawe. Yego iyo se niba nta mahoro naguhaga umwaka umwe warashize urawihanganira kabiri urashira uwa gatatu urashira nta mahoro ngo ukihangana. Ahubwo ni uko njye ndi kuba hano ndabona ikibazo cyawe ko wamarurutswe. Ntabwo nigeze mbikubwira ariko. Niko bimeze. None se nimba nari kubangamiye ku mwaka umwe uwa kabiri ugashira uwa gatatu ubwo aho ngaho nta mahoro ntanga buriya ra. Ntabwo aribyo navuze pe. Njyewe nashakaga kugira ngo wicare wige isomo. Irihe somo? Usobanukirwe ko umuntu aba afite agaciro imbere yawe. Niba nta gaciro ufite imbere yanjye se niye mpamvu ituma ngende hano nicaye aha ngaha ndi kugusaba imbabazi. Nako ndi kukubaza detaye zose. Ariko ubu umwanzuro ni uwuhe? Ni uko ugomba gukomezanya nana cyangwa umwanzuro uhari ni uko ugenda ukanza ukitekerezaho nanjye mbe ndi kumwe nana gake gakeya nanjye ndi kubitekerezaho. Simvuze ngo tugiye wenda gukurubana cyane gusa muri make ndashaka kugira ngo atilisi igenda witekerezaho n'ubu uri seriye uzaze wicaye twe tuganire. Ntabwo ndi seriye. Ubu hano naje gupyina ataza? Ibyo njye nakindi mbinzaho. Umva rero nkubwire. Wabyanga wabyemera ukuntu bigomba kumera tugomba gukundana twese wakundana na nanjye twakundana tugomba kudufatanya turi babiri niba ari umuhe icyumweru nduka mu amezi cyangwa ntabwo bindeba tugomba gukundana turi babiri njyewe na murumuna wanjye ukadukunda twese urabyumva? Ndabyo bigushimisha ndabyo binshimisha kutumva binshimishije cyane ukubura uko ngiye ariko mu gukundana nanjye ugakundanira nana nizere ko uko ngiye kwisubiraho kose ibyo ngiye gukora wifuza unyifuzaho uzamukatira tugakomezanya si ko bimeze. Ngenda turaza kubivuga. Oya nta bintu bivuga biruta kubirebana amaso ku maso nsubiza ngiye turebana aho kugeze kumpamagara kuri telefone wawe gawa nambeshya kuri telefone. Nta kibazo iki? Ndabyemeye nk'uko ubivuze. Ibiki? Ibyo uvuze. Ni ibiki nyine mvuze? Hacyo ugenda turaza kubipanga. Aha, ntabwo ndi bufite hano tudakemuye ibibazo byanjye nawe. Si byakemutse. Ibihe nyine tubikemuye. Nakubwiye ko genda utekereze gatoya, witekerezeho ugaruke uze dukomezanye. Hari ikibazo gihari? Kangiye nshaka ko dukomezanye aka kare ngiye kwitekereza ariko turi gukundana. Nta kibazo nimba ariko ubishaka niko bigiye kugenda. Aha, mama herezo yabyo. Nuko dukunda. Hanyuma? Hanyuma se ikindi kintu cyo kuri ibyo? Turi babiri pakapa ku buzima bwose. Ko zana dushaka turi babiri? Nibyo. Eh? Genda niwitwara neza nzamurika. Kubera ko niwe mukobwa nkunda urabizi nawe niwitwara neza nzamurika nawe none unyereka ko none ushobora kwitwara neza. Sawa ngaho ugenda bihita gusanga ahangaha. Inde? Papa. Mbese ngo ni nana. Hanyuma nari nje ku hari umukobwa tuziranye utuye muri no nzu nari nje kureba ko namushakaga mu magambo make ya patron. Niwe wakugize ikigo gize? Ntabwo ndi ikigo ryo ariko.
Ntabwo ari cyo. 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 Ntabwo